Ese Ubaye iki se kandi? Kagahene ko ntako numva. Kagahene kawe se? Eka buriya se ntikisinzire buriya nikahaze. Eka buriya kariye kahaze. Reka sha. Ahubwo se tuzajya gusura wa mudamu ryari we? Agoma koma gameze neza se. Inzara iri kurenda yampa mama. Verena! Ubundi sinaherutse ari kumbwira ngo agiye kuja guhinga. Humura ntacuraba kuba atarakubagaze ko kirakana. Wumvishe usibye gusaba imbabazi nimpamagara umutekano bakakuzirika. Uri umujura. Nshaka ko mwembi ubwanyu niba nabuze ikize nanjye binyobera. Ntaho ejo bundi nakuzaniye amata gajyohereye. Urahangara ukazamurirwa nka Verena tugufasha nk'utishoboye tuguye. Iki gitenge wari wakabaye ubushobozi bwo kukigura. Wa mugabo ntabwo uri umujura. Narakwibye. Ntabwo uri igisambo. Ntaho ndi igisambo. Ntabwo uri igisambo. Ntaho ndi cyo. Uyu mugabo ntabwo ari igisambo. Izi nkweto mbwira akuri ibyo wakuye amagara. Oya muyobozi ntuzanemo guhamagara. Ariko buretse nze nkwereke. Verena nongera mbisubiremo. Iki gitenge umugabo yarakiguze. Wewe wahamagara sha ugahamagara ibyo urahamagara. Ibintu byabuze mwugu mudugudu. Kakurambwesha gurira hejuru. Ibintu byabuze umva sha wa muhungu we niba uri umuhungu niba uri umugabo. Nzibeho. Mwarabyaranye mufite umwana. Ushinzwe ziki? Mutekano. Mukanga muyobozi wowe. Ndamukanga sinigi. Mukanga muyobozi. Umva sha kwanza ishara hasi. Namoda. Nayo kimwe. Hariya. Mwicare hariya mwe. Hariya. Ndavuze ngo icara hasi. Ndavuze ngo icara aho ngaho. None nanje ndakubwiye ngo ja mu rugo rwawe aba mu rugo rwawe bari wo wicaza. Umva hasi. Nawe ntunkange ntagukubita. Nagukubita nkakubomora. Hamagara. Turi kudukanga hasi. Mureka hamagare. Si vere. Ujura bima mbigera umweru cambige. Hari akandi kantu nabonye abasirimu binabakunda. Wenda niba wahishije. Garagara cyo inkoko imwe ntahibaga ihagije. Ina nk'inkoko nk'icenda, inkoko 8 cyangwa niko sha. Hagarara. Uyu si mugabo wa Verena? Ninjeda. Kandi si nkukwikuye. Verena? Hambere aha ntabwo ari wowe twahuye. Wibye ihene y'umugore wawe twari twaramuhaye muri gahunda yo guteza imbere abagore. Cyagiye nkiba. None cyagiye uciba. None inkoko uyikuye hehe? Iyi nkoko uyikuye? Umuyobozi rujura ari meza. Wa mugabo rero kankubwiye. Oya umva nkubwire nanje. Harya ngo witwa nde? Uyanje ni hambere aha twagufatanye ihene. Igitenge c'umugore wanje wari warakijanye. Umusaza witwa Gakwaya wo munsi yahari iwawe ngira ngo umugore wawe yaratuye yagufatanye inkweto wari waramwibye. Ibyawe rero biraturaniye mu bw'umudugudu. Igisigaye ngiye gushikiriza polisi. None si iyi nkoko urayibye cyangwa ntabwo uyibye? Icawe dupfaga witaga wanzura. Ngaho mbwiza ukuri. Uzi ko nakugiriye inama ukambwira ko ugiye kurega kwiba. Witaga wanzura. Iyi nkoko uyikuye? Iyi nkoko Buriya ahantu ivuye nayiguze 3,500. Kakiri akantu uri kubona ari agashwi ukuntu. Ndakora. None uyijanye ngejeje mwizi myaka nibwo mvuze indi nanje reka nkageze ku isoko bakagure none nanje nkure mu dufaranga. Kubera ko nta cizere tugufitiye mu mudugudu, ngiye kukujana ku kagari. Iyi nkoko uyigumane ku kagari kandi uragenda uyambaye. Nihatagaragara umuturage mwa kano kagari mw'umudugudu ko uvuga ko wamwibye inkoko, uraja kuyigurisha. Wakwiba ariko ninsanga wongeye amagambo gose wambwiye naba ngarenzeho nkongera nkiba ko none inkoko ko nta nzi wawe ntayuzi ko dusura urugo rwawe buri munsi. Iyi nkoko ko ntayihabona. Iyi nkoko ntayuzi. Umugore azi ko inkoko ifite. Ntaho wabonye agakoko cagiye urukungira inama, agakoko kari gutamba tamba ngaho mu rugo gutyo. Umva sha, uri igisambo. Ngiye kukujana inkoko yambaye mu izosi, umugore wawe nawe ubwe ndabizi ko aremeza kuri igisambo. Yemwe nakumira menya hari nje ngiraga umwaka urezi ndi kukubwiza ukuri nkakubwira ni inkoko ni yanje narayiguza aragashwi ndakora. Buri gihe ntuba ukeneye kwemera kuri igisambo. Muyobo wowe wakubwira ngo uri igisambo wavuga ngo uri igisambo. None inkoko ikuye ni yanje yahene ntabwo ari wayibye. Ikibazo cyawe rero ntaho babariraga umuntu ngo fata iyi hene urukugarura iby'ihene kugira ngo bigende. Umva wa mugabo we, kuramo iryo kote bigende bite? Mvuze ngo iki? Uzi muyobo ubu koko nkeneye kukubona nje ndahora mpanganye nawe. Wa mugabo we rero nta cyizere na kimwe nakugirira ko inkoko ari iyawe, ahubwo umva umwanzuro ngiye kugufatira. Ntabwo ngushinje kuri igisambo, ariko nanone sinakureka ngo ugende kandi uzi neza ko twigeze guhura bwa mbere urabizi. Nanjye ntacyo ndagutwara. Nihatagira umuturage utaka ko yabuze inkoko mu mudugudu, uritahira. Ico nacyo kirakomeye. Kandi urabizi ko nkugiraga inama. Niba uzi ko utakoze ikosa ryo kongera kwiba. Ikibazo cyanyu rero murankekaga cyane. Oya, ahubwo ubu nibwo ugiye kugaragaza ko uri inyangamugayo. Tugende nje nkwereke ko ntureba kora hashakora. Kora ntakoze umva nkubwire. Oya, ubu nibwo ugiye kugaragaza ko uri inyangamugayo. Oya, tugende umva wa mugabo. Utagiye ku kagari. Oya, humura nase hari ubwo wigeze wiba. Reka dukeneye abagabo b'inyangamugayo. Nihatagira uvuga ko wibye ihene nako inkoko, uritahira nta kibazo. Ico cyose ikintu ciza. Ariko mujye umva nkubwire ntacu. Inkoko.